Petit Pays filime ya nyuma Rwasa yakinnyemo igiye kwerekanwa bwa mbere. Filime ishingiye ku gitabo cy'umwanditsi w'umunyarwanda Gaël Faye, Petit Pays ikaba ari nayo ya nyuma yakinwemo na nyakwigendera Nsanzamahoro Denis wamamaye nka Rwasa. Izajya hanze muri Werurwe 2020. Iyi filime irimo inkuru y'ubuzima bw'umwana wavukiye i Burundi abyarwa n'umunyarwandakazi w'impunzi n'umuzungu w'Ubufaransa. Muri icyo gitabo uwo mwana avuga uko yabonaga ubuzima muri icyo gihe, ibibazo by'amoko Hutu na Tutsi. Uwo mwana uba ufite hagati y'imyaka 10 na 15 aba yibuka uburyo ubuto bwe bwaje kwicwa n'ibibazo bya politike zo muri aka karere. Anavuga ko kubera ikibazo cyo kuvuga ku babyeyi badahuje uruhu, nyuma yaje guhungishirizwa i Burayi, ari nabwo yaje kubona ko kuba imvange bigoye kuko haba i Burundi no mu Burayi hose abantu bamufataga nk'umunyamahanga. Amaze gukura yiyemeje kugaruka muri Afurika kuko ariho nibura yumvaga ari iwabo. Mu byatumye yumva yigaruriye icyizere no gukunda gusoma no kwandika. Iki gitabo kivuga ku mateka yaranze u Rwanda n'u Burundi mu myaka ya za 90 kugera na nyuma yaho. Guhera tariki 14 Mutarama 2019, iyi filime ifite iminota 111 yatangiye gukinirwa mu karere ka Rubavu, iyobowe n'umufaransa Eric Barbier. Urubuga rwa unifrance.org rwanditse ko filime ya Petit Pays izerekanwa bwa mbere tariki 11 Werurwe 2020 mu Bufaransa. Iyi filime yakinwemo n'abana abavutse ku babyeyi babirabura n'abazungu nk'uko bimeze kuri Gaël Faye. Izagaragaramo kandi Nsanzamahoro Denis wamenyekanye nka Rwasa muri sinema nyarwanda, akaba yaritabye Imana muri Nzeri 2019. Rwasa muri iyi filime agaragara nk'umusirikare w'ingabo zo mu bihe bya mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Igitabo Petit Pays cyaciye uduhigo dutandukanye nko mu mwaka wa 2016. Inzu isohora ibitabo yitwa Finance yahembye Gaël Faye nk'umwanditsi mwiza w'umwaka mu cyiciro cyiza cy'abanditsi ibitabo byo mu bwoko bwa Roma. Petit Pays cyanatoranyijwe mu bitabo 650 byitabiriye irushanwa uyu mwaka. Igihembo cyatanzwe hagendewe ku matora y'abasomyi barenga 800 batoranyije Petit Pays nk'igitabo gikubiyemo inkuru iryoshye kandi y'umwimerere kurusha ibindi. Muvandimwe ukomeje gukurikirana ibiganiro byacu dukomeza kugenda tubagezaho, ndakeka ngo musabe niba wowe utarakora subscribe, iki ni cyo gihe kuko ni byinshi byiza, byinshi biri imbere, byinshi tubateganyirije, tukwibutsa gukomeza gutegereza cyangwa se tukurarikira gukomeza kudukurikirana 5 kuri 5. Ni byinshi byiza tuzagenda tubagezaho, amakuru y'ibyamamare, amateka y'ibyamamare. Gukomeza gukurikirana 5 kuri 5, byose n'umutekano hamwe na Slim Jesus Entertainment.